Ijambo Rwanda rituruka ku nshinga ya kera ariyo kwanda bivuga gukwira hirya no hino cyangwa kwaguka. Izina Rwanda riranga ahantu urisanga mu ntara ya Busogo iri mu burasirazuba bwa Uganda kimwe ndetse no muri Ankore. Mu gihugu cyacu hakaba Rwanda rwa Binaga ho mu Rweya aho ni mu Mutara ndetse na Rwanda rwa Gasabo benshi bakanahita Rwanda Rwanda Nyoye iri muri komine Gikomero. Hari na Rwanda rwa Kamonyi aha akaba ari muri komine Taba ndetse hari na Rwanda yo mu byakaremi Zaire mu burengerazuba bw'ikiyaga cya Tanganyika. Ubwo abanyiginya batangiraga kwigarurira ibihugu n'impugu umusozi batsinze wose wazaga usanga Rwanda rugari rwa Gasabo. Aho kuri Rwanda niho babyariye cyangwa se biciye imfizi ya Gihanga y'ubwami Rugira ndetse n'insumba yayo Ingizi. Ngiyo rero Rwanda rugari rwa Gasabo bavuga gutyo umutima w'umunyiginya ugatengurwa n'ibyishimo ndetse bakongeraho bati Rwanda rwa Gasabo urwo mvuga mvumera iwacu mbese ni mu ngo by'ubwami bw'abanyiginya. Kwitwa iryo zina kw'igihugu cy'Gasabo bikaba byaravuye ahanini ku ngufu zakoreshejwe n'abami b'icyo gihugu mu kucyagura. Aho hakaba ari naho havuye imvugo yamamaye hose igira iti Rwanda rugari rwa Gasabo. Izina ry'u Rwanda ryakomotse kuri Ruganzu wa mbere Bwimba ahasaga mu mwaka w'1312 kugeza mu mwaka w'1345 ubwo yari atangiye kugaba ibitero byo kwigarurira ibindi bihugu ahereye ku gihugu cy'Igisaka. Bityo bituma umwuzukuru we Kigeli wa mbere Mukobanya wabayeho ahasaga mu mwaka w'1378 kugeza mu mwaka w'1411 yaragabye igitero mu Bwanacyambwe. Muri icyo gitero niho yishe umwami waho witwaga Nkuba ya Nyabakonjo niko kuhita Kigali byo kubereka ko abarushije isumbwe agahita akuraho izina ryabo. Kigali nabyo bivuga igihugu cyagutse kikandi impande zose kikaba Kigali. Bitewe no kwigarurira ibihugu by'ibituranyi igihugu cy'Gasabo kikarushaho kwaguka. Kwita Kigali ntibyakuyeho kuba mu Bwanacyambwe ariko byakuyeho inyito Kigali yo mu Bwanacyambwe hitwa mu Bwanacyambwe bwa Kigali. Kuva icyo gihe muri icyo kibariro cy'ingoma ya Ruganzu wa mbere Bwimba niho havuye inyito yo kuhita Rwanda rugari rwa Gasabo. Icyo nakubwira aha tukiri ku mateka ya Kigeli Mukobanya nuko ari we mwami wa mbere wadukanye amatwara yo gutegeka igihugu wenyine nta bigereka. Aha bikaba bigaragara ko we ntawe bigeze bagabana igihugu nk'abandi bami b'ibihugu by'abaturanyi nk'abahinza n'abahima aho umwami yagabanyaga igihugu abana be cyangwa se abo bavindimwe. Kandi n'abandi bami bamubanjirije iyo bamaraga gufata ibihugu ntibicaga cyangwa se ngo bambure ubuyobozi abami bene igihugu ahubwo barabarekaga bakajya bazanira amakuru n'amaturo abami b'Igasabo. Ariko we yadukanye amatwara yo kubakuraho no kubica ibihugu yigaruriye akoherezayo umutware wo kumutwarira ako karere. Urwanda rwaranzwe n'ubutwari bwo kugaba no kwigarurira ibihugu. Umwami Kirima wa kabiri Rujugira wayoboye Urwanda hasaga mu mwaka w'1675 kugeza mu mwaka w'1778 yimye ingoma nyuma y'uko Sehi wa gatatu Mazimpaka atangiye. Umwami Kirima wa kabiri Rujugira ku ngoma ye yahuye n'urugamba rukomeye nk'aho ibihugu nk'u Burundi, Ubugesera, Igisaka ndetse n'Indorwa byibumbiye hamwe maze byagiriza Urwanda. Rwari urugamba rukomeye cyane kuko byose byari ibihugu by'abaturanyi b'u Rwanda birutaye hagati. Ariko amaze kubiheta yaraturiye ati u Rwanda ruratera ntiruterwa. Ikiganiro kikugezaho amateka y'u Rwanda. U Rwanda rwaranzwe no kwigarura ibihugu by'ibituranyi bibyanyuraga mu bitero byagabwaga n'abami babaga barutegetse. Kwigarura ibihugu ntabwo bari bagambiriye urugomo ahubwo bari bagamije kwagura igihugu. Ikiganiro cy'uno munsi tugiye kurebera hamwe imitegurire y'igitero mu Rwanda rwo hambere. Njye wakiguteguriye kandi ugiye kukikugezaho nitwa Nkurunziza Jean Baptiste. Guhaye ikaze ntegura iki kiganiro negereye umwarimu w'ikinyarwanda akamenya byinshi ku mateka y'imitegurire y'igitero mu Rwanda rwo hambere. Unyemerere tumuhe ikaze mu kiganiro hambere mu Rwanda ari nako nawe nguhe ikaze aho uri hose. Nitwa Minani Celestin, nigisha ikinyarwanda mu ishami ry'indimi hano ku rwunge rw'amashuri rwa Butare Gatolika. Tubahaye ikaze mu kiganiro hambere mu Rwanda. Murakoze, murakoze. Amateka agaragaza ko umwami wa mbere wimye Igasabo uzwi mu bitekerezo ari Ruganzu wa mbere Bwimba. Icyo gihe igihugu cy'Igisaka cyari gikomeye kurusha u Rwanda. Ruganzu wa mbere Bwimba yagerageje gutangiza kugaba igitero cyo kwagura igihugu ahasaga mu mwaka w'1312 kugeza mu mwaka w'1345.
igitero cya mbere mu mateka y'u Rwanda niwe wakigabye ubwo yashakaga kwigarurira igisaka. Icyo gihe yize ubucakura bwo gushyingira mushiki we Robwa umwami Kimenyi Musaya wo mu Gisaka. Nuko aza kwiyahura kugira ngo atazabyara umwami w'Igisaka akazatsinda u Rwanda. Amaze kwiyahura Bwimba nawe ubucakura bwe ntibwamuhira. Igisaka gitera u Rwanda, ingabo z'Igisaka ziba zimuciye inkumbi. Uyu akaba ari nawe mwami wa mbere uzwi mu mateka y'u Rwanda kubera ibikorwa nk'ibyo yakoze. Umwami w'Igisaka yari Kimenyi Musaya warongoye Robwa, mushiki wa Ruganzu wa mbere Bwimba. Ruganzu wa mbere Bwimba yishwe n'ingabo z'Igisaka. Amateka agaragaza ko Ruganzu wa mbere Bwimba amaze kwicwa n'ingabo z'Igisaka, mushiki we Robwa yaba yarisekuye mu nkota kugira ngo umwana atwite atazavamo umwami w'Igisaka. Uwo Ruganzu wa mbere Bwimba na mushiki we Robwa babarirwa mu batabazi bitangiye ingoma Nyiginya. Igitero ntago ari ikintu cyabaga by'impanuka, ahubwo cyarategurwaga kandi hakarebwa niba ari ngombwa ko kigabwa. Mwarimu Minani Celeste aratubwira ese habanzaga iki mbere na mbere. Ikintu cya mbere buriya umwami yakoraga, uretse ko atari nayo wenyine, yabanzaga kubaza n'abatware be, akabazaba abamufasha kuyobora, ese tuzabigenza dute? Nabiru. Ariko noneho hari ukuntu hakurikiragaho umuhango ukomeye cyane witwa kuraguza. Si ubonetse wese wabaga umugaba w'igitero. Kuko umugaba w'igitero burya yaratandukanye n'umugaba w'ingabo. Bari batandukaniye. Baho bari batandukanye nuko umugaba w'ingabo we yabaga ari umuntu uzimirwanire. Uwo ni umugaba w'ingabo, akamenya kuyobora ingabo, akamenya uko azazirwanisha, akamenya ati insinzi nzayibona gutya. Naho umugaba w'igitero weho ya ntabwo yagombaga kuba azi imirwanishirize y'ingabo byanze bikunze. Yabaga ari nk'impigi gusa. Yari amaze iki? Icyo yabaga amaze, yabaga yarererejwe Imana zarabyemeye, nukuga abapfumu barasanze ari we wavamo imitsindo kugira ngo ingabo z'u Rwanda zibashe gutsinda abanzi. Ubwo rero yabaga ari nk'imigi gusa, bakamutwara mu cyimbo cy'umwami akagenda ariko ari nk'imigi. Ese ntibyashobokaga kwenda umwami nawe yaba umugaba w'igitero? Umugaba w'igitero yashobaga no kuba ari umwami, urugero rwa Rwabugiri. Mbere na mbere ahubwo reka tubanze tuvuge agaba igitero kwijwi. Nubwo yakigabye yo ni nk'inshuro nk'ebyiri, ni inshuro ebyiri cya mbere akaba n'igitero cya icya mbere cyo cyari cyariteguwe, ariko abo bagombaga gutera basanze nabo bahari ukuntu bakomeyemo buhoro ntibyakunda neza, ariko icyo gihe ni Rwabugiri wigiriye. Umugaba w'igitero ndetse n'umugaba w'ingabo aba bombi bari ingenzi mu migabire y'igitero. Bagombaga kubaza abakuru cyangwa se kuraguza niba bazatabarira u Rwanda kandi bagatahana intsinzi. Ese umugaba w'ingabo n'uw'igitero bataniye he? Ariko intasi n'abacengeri nabo bari ingenzi mu migabire y'igitero. Minani Celeste aha aragira icyo adusobanurira kuri aba bose. Reka duhere ku mugaba w'ingabo. Umugaba w'ingabo we yagomba kuba ari umuntu uze by'imirwanishirize y'ingabo nabivuze. Akaba azi afite abamwungirije bazamufasha ku kazi, ariko akaba ari we uri hejuru uzayobora ingabo. Wowe uwo turamwumvise. Noneho umugabo w'igitero we ntabwo ari ngombwa ko yabaga ari umuntu uz'imirwanishirize y'ingabo. Nabivuze ko yagombaga kuba ari umuntu indagu zereje bararaguje ababishinzwe abapfumu babwira yuko uwo muntu ari we uzayobora ingabo kandi zikabona intsinzi. Uwo ngo yagendaga ari nk'imigi. Intasi noneho yari. Intasi zo zabaga ahantu henshi hatandukanye, kandi ntabwo ari ngombwa ko zabaga, birumvikana ko zitabaga ibwami, ahubwo zabaga mu mpande kugira ngo zizajye zibasha kubona amakuru, noneho amakuru zikagenda ziyahererekanya akazagira ibwami. Yagira ibwami rero bakamenya amakuru yuko ku nkiko bimeze. Izo ni intasi. Bakamenya n'inzira bazacamo batera ahari imigezi. Iyo ntasi niyo yabaga yaharebye hose. Yahize yarebye ibibazo birimo, yarebye ese nibaza bazahura n'ibiki, ibyo byose yabaga abizi. Noneho akazana iki? Akazana amakuru ibwami bakayamenya. Naho umucengeri ubundi yabaga ari umuntu wagendaga rwihishwa kandi akagenda mbere. We ntabwo yajyanaga n'ingabo, we yagendaga mbere akagenda rwihishwa akajya mu gihugu u Rwanda ruzatera, agakora uburyo bwose bushoboka kwiyenza akazagwayo. Amaraso ye
akazagira kamaro akazahindukira umutsindo abanyarwanda birumvikana umucengeri nawe yararagurizwaga iyo yaragurizwaga akabubwa wa wundi akihadika matugunguru byagendaga gita ah uravuga iyo uhadita matugunguru ubwo uravuga nkorokombe nkorokombe ku ngoma ya Ruganzu Bwimba niwe wanze gutabarira u Rwanda we avuga yuko ngo yazanya amagara Yadika matugunguru burya urebye urubuto rw'umutugunguru rwiza ruhishije rwahishije rumeze neza ruba rutukura ariko imbere ruba rusa namaramara ubwo rero yavugaga yuko yazanye amagara ubwo noneho abo bantu umucengeri yagiye amaraso yigiciwe muri icyo gihugu umucengeri yagiye yiciwe muri icyo gihugu amaraso agomba gusama bo muri icyo gihugu ariko ntibamuvumbure yakoraga ku buryo yagomba gukora ku buryo batabimenye ese nkurukumbi haditse amatugunguru byagenje nkurukumbe uwo nguba amaze kwiyadika amatugunguru yanze gutabarira ingoma biba ngombwa yuko hashakwa undi ugomba gutabarira ingoma ariko twibukiranye ko buriya nkurukumbe ngira ngo ntabwo yari kugenda ari umucengeri yagomba yari kugenda ari umutabazi yari kugenda ari umutabazi ubwo rero amaze kubyanga byabaye ngombwa ko umwami w'u Rwanda ubwe Ruganzu Bwimba yifatira icyemezo. Inkera y'imihigo. Igitaramo njya rugamba cyahuzaga abatware b'imitwe y'ingabo. Yewe n'ingerero zose zo mu gihugu. Muri iyi nkera niho buri wese yavugaga imigabo n'imigambi mu gitero bagiye kugaba imahanga. Uwo mugoroba mbere ko batera habaga imihigo. Bagahiga bati umwe akaba yahaguruka ati ngiyewe rwose mwami databuja nzakora ibishoboka byose nzakuzanira umutwe wa kanaka undi agahaguruka ati oya ntabwo uzamuntanga ati ninge nzamufata bwa mbere ubwo nyine bagahiga bamara guhiga noneho rero bakazabona kujya kugera gute gutunganya ingabo ariko imihigo yahizwe hakaba n'igihe barimo banahiga ariko babungirije hirya no hino barimo batunganya iki ingabo kuko twumve neza ko bahigiragaho hehe ibwami aho ngaho kandi ingabo zose ntabwo zabaga ziri ibwami rubanda rwose rwavagamo abatabazi bakaba baba ingabo zijya gutabarira igihugu abatware b'ingabo bahize bagombaga kujya ku rugamba ariko ntago ari ingabo gusa zajyaga ku rugamba ahubwo hari n'abandi bagombaga gufasha ingabo yewe n'ababatwaza intwaro byinshi kuri ibi reka Minani Celestin muhe umwanya agire icyo atubwira ntabwo ari ingabo gusa zagendaga kuko buriya hagendaga ingabo birumvikana ziyobowe na mugabo w'ingabo na wa mugabo w'igitero indaguzereje ariko twibuke ko hagendaga n'ibitsimbanye hakagenda n'abakoni ibitsimbanye n'abakoni bari bantu ibitsimbanye byo byagombaga gutunga ingabo ku rugamba ni ukuvuga ngo baragendaga bagerayo ibitsimbanye nibyo byagombaga kujya mu mirima bikajya gushakisha ibiribwa bikajya mu ngo zo hafi aho ngaho bagashakisha ibiribwa bigomba gutunga ingabo noneho rero abakoni bo niba ya matungo y'inka babashije kuyanyaga birumvikana ko ntabwo abarwanyi bari ku rugamba ariho bagomba guhindukira ngo barongore n'inka bazizana ahubwo habaga hari abakoni bashinzwe ako kazi gucyura iyo minyago ariko kandi twibuke ko nanone habagaho nubwo bajyana n'abandi bantu bashinzwe kuzabafasha mu minywere cyane cyane bagasya bagashigisha ibikeje bikaboneka bityo ingabo ntizizagire ibibazo ariko kandi ikindi nanone tugomba kumenya nuko burya iyo ingabo zateraga habaga nubwo bajyana n'amashyo y'inka izo nka zikaba zizaba ziri hafi yaho ingabo zishobora kuzaruhukira noneho zikajya ari ibirindiro by'ingabo zikajya zikamwa amata akakusanywa neza hanyuma agategurwa neza akaza gutunga ingabo z'u Rwanda zabaga ziri ku rugamba birumvikana rero ko habaga harimo n'abandi bantu batari abarwanyi bagiye ku rugamba intebe y'ingabwa ikaba ibaje mu giti cy'umurinzi ikagira akamaro kanini mu gitero ibi bijyanye n'imihango yakorerwaga ibwami mu gihe bagabye igitero mu mahanga intebe y'ingabwa niyo ntebe yicaragaho atanyeganyega atahugahuga ngo akubagana agira ate kuko gukubagana kwe kunyeganyega kubura amahwemo kwe byashobora kuba byateza igihunga ingabo ku rugamba nazo zigatangira kugira ibibazo yewe si nicyo gusa habaga nibyo bitaga guha impumbyi kwaha impumbyi icyo iyo wari umuhango bakoraga ariko hari imfizi y'ibwami
acanishye iyo mpfizi rero nayo yagomba kurindwa isasi ntigira inzara noneho rero iyo yabaga icaniwe kugira ngo isazi igende abo ngabo babaga babishinzwe babaga bashatse abakobwa benshi zisoni abakobwa benshi zisoni bakaba baririmba indirimbo yitwa gatubarusha umwami wenda iyo ndirimbo ijwi ryako ntabwo na navuga ngo ndarizi ariko amagambo yararimo yagiye aburuhererekane nanjye amwe ndayazi baravuga bati tubarusha umwami tubarusha umwami banyanaka bakagenda bavuga amahanga atandukanye ba oya babanzaga amahanga atandukanye ahubwo bakaza guherutsa ihanga bateye tubarusha umwami banyanaka tubarusha umwami mwambwa mwe tubarusha umwami ugaba ingabo tubarusha umwami uzigarura urabyumva nyine babaga bashatse abakobwa babashize bisoni nicyo babaga bashinzwe abanyarwanda bateraga kumanywa bagakora urugamba rwabo kumanywa ntabwo ninjoro bakoraga urugamba bityo rero yamfize birumvikana ko itagomba kumara igihe cyose itaryamye bakoraga ku buryo nyine iryama gake ariko ninjoro cyane n'umugabe kazi uriya uri ku ngabwa ntabwo yararaga kuri iriya ntebe ngo nta rugamba rwabaga ninjoro nta rugamba rwabaga ninjoro Igitero cyagabwe ingabo zitahanye insinzi Rwanda ntago zahitaga zigaruka uko zishakiye ahubwo babanzaga kujya guteguza ibwami aha niho hakomotse ibitekerezo by'ingabo akaba ari amakuru yabaga yatanzwe n'abavuzi b'amacumu umuvuzi w'amacumu yari muntu ki reka twumve mwarimu Intani Celeste mbere yuko buriya ingabo zigaruka iyi mirwano yarangiraga arabanzaga bakohereza umuntu bwa mbere akajya ibwami kubabwira yuko mirwano yarangiye kugira ngo ya mihango y'ibwami igirite ihagarare irangire noneho nyuma y'uwo muntu bakohereza uwo bitaga umuvuzi w'amacumu we yagombaga kujya ibwami akagenda akababwira neza noneho uko urugamba rwagenze utesa ahubwo umuvuzi w'amacumu we yabaga ari muntu banza mbere na mbere wumve ayo macumu ubundi amacumu aho ngaho biravuga iki amacumu niyo mirwano aje ayo magambo yose agomba kuvuga uko ibintu byagenze niyo macu mubundi uko urugamba rwagenze muri rusange rutangira yagomba kugenda akababwira uko urugamba rwatangiye n'ukuntu rwarangiye yari muntu kirero yagomba kuba ari umuntu zikuvuga neza ntabwo akoreza umuntu ugiye kuvuga uko ibintu byagenze ngo uhereze umuntu dedemanga ese kabandi baragurizwaga we yabonekaga oya we barebaga mu mitwe y'ingabo yihari bakagenda barebamo umuntu uzi kuvuga neza kandi nibura wishe umubisha umwe aho ngaho ku rugamba ntabwo ari ubonetse wese bapfa gufata ngo ugigende ajya kuvuga ibintu bose bari gufata umuntu w'ikigwari wirutse wavugije imirindi yirukanka bamwe bahabwaga inka y'imirindi akaba ari wabohereza si bwami ashwi ahubwo barebaga umurwanyi uzi kuvuga neza kandi nibura wishe umubisha umwe akagenda akajya ibwami akajya kwabwira ku rugamba rwagenda ariko ngo cyaraziraga ku muvuzi w'amacumu uko yavuga ibigwari ku rugamba oya ubundi iyo yageragayo yavugaga uko imirwano yagenze ahubwo buriya ibwami habaga abatekereza abantu b'abahanga babagaho ngaho bagafata ya macumu yavuze ya magambo ye noneho ibidakwitse bikavamo urumva rero ibyo byose bise bya ingabo zacu byavagamo byavamo rero bakabitunganya neza kandi uko imyaka izagenda isimbona akajya agenda abyibukiranya ngiyi nkomoko y'ibitekerezo by'ingabo tujya twumvana n'ubu umuvuzi w'amacumu yavuze amacumu abatekereza b'ibwami bakiriye amacumu nabo bayavanamo ibitekerezo by'ingabo ingabo zagombaga kwigira hafi y'umurwa w'umwami maze bagategereza igihe umwami azabatumirira mu gitaramo maze intwari zikivuga imyato abagabana bakagabana ibigwari bikagaba maze imidende impotore no gucana uruti intwari zikayambikwa zangabo zarazaga zije zivuye ku rugamba ntabwo zahitaga ziza ngo kukanye zite ziza zirukanka hari ibindi hari imihango myinshi yakorwaga nubwo ntayibuka neza ngo iba myinshi ariko hari imihango yakorwaga aho ngaho barahisaga hari n'igihe babanzaga kuseguruka hari ukuntu babanzaga bakisiga ingwa bakiraba ingwa noneho bakabanza
bakagandika hafi y'urugo aho ngo rw'ibwami bakanaruzenguruka hakagira iminsi runaka bazinjiramo ntabwo bazaga ngo bahite bihindaga mu ngoro y'umwami ako kanya ahubwo babanzaga kuza bakagandika hafi aho ngaho bakazabanza guhisa bazenguruka ingoro y'ibwami wenda nko ku munsi wa gatatu bakazabona kwinjira tugiye kubinjiza ibwami ingabo zinjira ibwami zinjira gazite zagendaga gitwara nyine nawe urabyumva zagendaga gitwara kandi umwami yagomba kuza kuzakira kuko burya ibyakorwaga byose habaga ari mu izina ryande ry'umwami niwe wabaga yarazohereje burya niyo umwami yabaga atagiyeyo hageye umugaba w'igitero wemejwe n'indago ariko yagendaga mu izina ry'umwami nuko n'umwami wagabye ingabo mu yandi magambo ariko baza ari ataranagiyeyo akazakira zikakirwa hakamihango yo kuzakira none akazakurwa imyiyereko iyo myiyereko muri rusange hakurwaga iki muri iyo myiyereko muri iyo myiyereko reka tubanze tuvuge gatoya ku meta z'ubutware z'icyo gihe kuko haraho bihuriye n'iyo myiyereko burya ku rugamba iyo umunyarwanda yicaga umubisha barwanda nuko ari ku rugamba barwanye na mugenzi we mu mahanga aramutsinze yaramushahura ya mushahura rero agashyira igishahu mwisa ndumva ubizi cyane nuko akakibika iyo yagiraga nibura barindwi ababisha barindwi yiciye ku rugamba atari kuba ngo yaragiye afata umuturage wigende oya ku rugamba icyo gihe barindwi yahabwa ku mutende muri ya myiyereko yamurikaga bya bishahu bakabitondeka imbere rwose y'ingoma y'ingabe mu Rwanda uzi ko twagize ebyiri nyuma ya rwoga twaje kugera Karinga yaramvuwe na Ruganzu Ndori icyo gihe rero babitondekaga imbere hari bakabuye imihango yo kwishima no kubyina icyo cyo bitaga kwasira ingoma cyangwa kwambika ingoma ndumva ari ibyo rwose noneho rero ubwo urumva arindwe noneho ukomeza utubwire iyo impeta zindi izindi uretse umudende habagaho ni motori uwishe barindwe nubundi ntabwo yagarukiraga aho ngo avuge ngo birahagije oya ahubwo iyo no kuzindi ngamba yagendaga nanone akica abandi nibura babateranya bakaba 14 icyo gihe ahabwa impotori umudari w'impotori impotori motori ba ndumva barayambaraga urumva mu ijambo guhotora habaga ari ikintu gihotoye bambaraga ku kuboko naho umudende wambaraga mu gituza yatambuka kubera habaga utuntu tumeze nk'utwuma tukagenda tujegera intwari kabira tambutse nguko nyuma rero y'imotore hazaga gucanura uwisha ababisha 21 umva babaga bahagije dukurikije uko mu Rwanda rwa kera byabaga bimeze icyo gihe yabaga ari umuntu w'intwari cyane icyo gihe hakorwaga imihango yo kumusezerera mu ngabo akajya mu rwego rwo ngishwa nama ntaba kijya ku rugamba nuko babaga b'ingabo bakaba bamubaza ibitekerezo umwami akaba yamwifashisha akaba yamutumira irunaka ahantu akamuhagarara yabaga ari umunyacyubahiro iyo mihango rero yarakorwaga agasezererwa mwumvisemo ngo ni ugucana uruti harukorwaga iki hari ukuntu rwose mu mihango yakorwaga n'urwo ruti baruvanagaho bakaruvuna bakwicuma nuko akaba abanyacyubahiro utereye aho ngaho nari mbihereyeho kugira ngo tubona uko tuvuga iby'ibwami mw'imbere dusezerera ingabo zitahe zisubire mu matwara ntabwo ingabo bazisezeraga gutyo ahubwo umwami yagombaga kuzishimira babandi bose nyine bagomba kuzamurwa mu ntera baragomba kuzamurwa kandi ntibube ngo ni umudari cyangwa ni motore ngombe ngo barakimuherezaga gusa bamuherezaga iyo mpeta akagenda oya ahubwo hari ibyayikurikiraga hari igihe yahabwaga inka amashyoka aba bakamugabira cyakagabwa nk'ibikingi cyangwa nuko nibyo navugaga cyase gahabwaho kuyobora akabatigenda uyobora hanaha uri intwari ubuyobora bariye nuko nguko umwami akagenda abagabira kuri ubwo buryo igitero inkomoko y'u Rwanda ubona kuri ubu
uretse ko abera baje bagashinga imbibi maze ibice bimwe by'u Rwanda bikisanga mu bihugu by'ibituranyi. Ariko ibi ntibibuza kuba uru Rwanda rwacu ari rwiza. Mu mateka y'u Rwanda hari ibitero bizwi byagabwe ku gihe cy'abami. Ku ngoma ya Ruganzu wa mbere Bwimba, u Rwanda rwa Gasabo muri icyo gihe rwari rukikijwe n'ibihugu bitatu bikomeye: ingoma y'Igisaka, ingoma y'Indorwa ndetse n'ingoma y'Ubugesera. Ibindi byari uduhugu tworoshye tudafite amaboko menshi ku buryo bitari gutinywa n'u Rwanda. Ibyo bihugu ni Uburiza n'Ubwanacyambwe. Igihugu cy'u Rwanda cyatangiye kwaguka gihereye mu Bwanacyambwe, mu Buganza, mu Busarasi, mu Buriza no mu Busigi. Aho u Rwanda rumariye kwambuka Nyabarongo rugeze mu Nduga, ingoma zo mu Gisaka ndetse n'izo mu Ndorwa zitunyaga ibihugu byinshi byo mu Buganza ndetse no mu Buriza no mu Bwanacyambwe. Ariko aho rumariye kugwiza amaboko rurwana n'Igisaka ndetse n'Indorwa bimara igihe kirekire, rushyirwa rutahanye insinzi Rwanda. Amateka agaragaza ko hari ibitero bizwi neza byagabwe n'u Rwanda. Muri ibyo bitero nakubwira igitero kigaruriye Uburiza, igitero kigaruriye Ubwanacyambwe ndetse n'itsindwa rya Nduga. Ntitwakibagirwa kandi igitero cyatsinze Ubunyabungo, igitero cyatsinze Ubugara, igitero cyatsinze Ubuhoma, igitero cyatsinze Ubukonya ndetse n'indunduro y'ingoma ya Kibali. Si ibyo bitero gusa, kuko hari n'igitero cyatsinze Ubunyambiriri, igitero cyatsinze Ubugoyi, igitero cyatsinze Ubwishaza, igitero kigaruriye Ubungwe, igitero cyatsinze Ubusozo na Bukunzi ndetse n'igitero cyatsinze Uburera. Igitero cyatsinze Rwankeri y'Abagarura nacyo kiri mu bitero byagabwe n'u Rwanda. Ariko si ibyo gusa, kuko igitero cyatsinze Rwankeri y'Abarindi nacyo kirazwe. Igitero kigaruriye ingoma y'Indorwa, igitero kigaruriye ingoma y'Urweya aha ni mu Mubari, igitero kigaruriye ingoma y'Ubugesera, igitero kigaruriye ingoma y'Ubushiru, igitero kigaruriye ingoma ya Kingogo, igitero kigaruriye ingoma y'Igisaka ndetse hakaba n'igitero cy'Amazi, igitero cy'Ibumpaka, igitero cyo Murito, igitero cyo mu Butembo, igitero cyo Kwijwi, igitero cya Gikore ndetse hakaba n'ibindi bitero, harimo igitero cyo kukanywiriri, igitero cya kabiri cyo Kwijwi, igitero cy'Ubushubi, igitero cyo kukidogoro, igitero cyo ku Rusozi ndetse n'igitero cy'Imigogo. Byinshi kuri ibi bitero ndetse n'ababigabye yewe naho byagabwe. Unyemerere tuzabigarukeho ubutaha by'umwihariko. Ariko ndashimira Minani Celeste, umwarimu ku rwunge rw'amashuri rwa Butare Katolike. Mumfashe tumushimire. Ndagushimiye we twabanye muri iki kiganiro. Njye wakiguteguriye kandi nkakikugezaho nitwa Nkurunziza Jean Baptiste. Muhirwe muri byose kandi mukunde mugwire mu Rwanda. Uru Rwanda ni rwiza.